ari M23 yabayeho mu mwaka w'2010 na rimwe niba nibuka neza. Buriya muri Congo habaye ikibazo, uyu munsi ashobora kuvuka umutwe bakemera kuganira, ariko nyuma y'imyaka ibiri cyangwa itatu y'amasezerano akaba atacyubahirizwa. Urumva icyo kintu rero nicyo cyatumye M23 nanone isa nk'aho ivuka initirirwa impamvu ya M23 le 23 mars. Urumva initirirwa y'amasezerano basinye tariki 26 z'ukwezi kwa gatatu, nabo baragenda biyita M23. Urumva bo bavuga ko ayo masezerano atigeze yubahirizwa. Muri ayo masezerano harimo gucyura impunzi ziri mu bihugu bitandukanye zahunze, zirimo Abahutu n'Abatutsi n'abandi bakongomani. Urumva icyo ntago cyabaye. None muri ayo masezerano numva ko harimo ingingo yo kuvuga ngo bazakorera mu gace akangaka kiwabo imyaka ota imyaka runaka. Ibyo ntago byubahirijwe. None harimo n'indi ngingo ivuga ngo bari batangiye kujya bafata umwe bakamujyana Matadi, undi bakamujyana Rubumbashi, undi bakamujyana Kasai, bagatangira kubica. Barangije rero bamwe bafatiye ya mbere bavuga bati ibi ntago twabishobora, ibyo twumvikanye ntago twagira gute, ntago byigeze byuzuzwa. Bahita bavamo bashinga iki umutwe wa 23. Icyo gihe urabyibuka ariko barwanye bagera mu mujyi wa Goma. Bageze mu mujyi wa Goma babategeka kuvamo, bawuvamo. Bamaze kuvamo bageze mu nkengero haza kubaho kongera kubarwanya iriya brigade d'intervention ya SADC irabarwanya. Bamwe bahungira mu Rwanda, abandi bahungira muri Uganda. Ubwo rero numva ngo 2017 2018 barongeye bagaruka mu gihugu cya Congo. Ahantu habera urujijo aba bantu Kisekedi agiye kujya, perezida Kisekedi wa Congo agiye hegereje amatora, yarababwiye ati ngiye ngomba gufatanya namwe kugira ngo dukureho ingoma mbi iri hehe mu gihugu. Agira amahirwe aratorwa, atowe yarabafashe abajyana Kinshasa bajya kumvikana icyo bazamufasha mu ki muri guverinema ye bamareyo umwaka urenga. Bigezeho hazamo ikintu cyo kutabitaho muri uwo mwaka urenga, babona ko nta kintu bategereje kuko ntacyo bagezwagaho. Barongera bagaruka mu ishyamba, ari nabwo bahereye aho ngaho bakora iki imirwano y'indi bundi bushyashya amaze gufata uduce dutandukanye twa Rucuru na Masisi na Nyiragongo. Urimo urabyumva? So ni gutyo M23 yagize te yagarutse. Mukanya nari maze kubivuga ari bitwaro bubahirijwe kuko basabaga uburenganzira. Izo munzi nizatashye nibindi. Ariko nanone hari n'abanyekongo nabo bavuga bati ntago bahabwa agaciro. Tuvuge Erneste nanjye tugeze kuri bariyeri kuri mu Rwanda amaza nta bariyeri zikiyaba. Tugeze kuri bariyeri Erneste aratambutse, nge barampagaritse. Uravanga ari kuduhaye iki amafaranga, uvuga ururimi rw'Ikinyarwanda. N'abanyekongo babiri, urwo ni urugero nguhaye. Erneste ni umunyekongo, nanjye ndi umunyekongo. Noneho nge banyatse iki amafaranga baranyicaje, Erneste baramurekuye. Nutwo tuntu basaga ngaho bavuga bati nta burenganzira dufite kuki ku butaka bwacu ku gihugu cyacu. Ikindi nanone bamwe mu banyakongo bagenda bavuga ntago bahabwa akazi gakomeye, ku buryo ushobora gusanga nko ku mupaka ugasanga ni umuntu wavuye Kisangani, ni umuntu wavuye Kasai, ni umuntu wavuye hehe, ariko umuntu waho ngaho akaba atabona akazi mu ki muri uwo mupaka. Ariko akaba n'abajenerali bari muri leta bavuga Ikinyarwanda ugasanga nta jambo bafite. Tuvuge nka komanda rejima Murangana cyangwa se unamurusha numero de matriki akayobora rejima wo kaba munsi yiwe. Nutuntu nk'utwo ngutwo duto bagenda bapfa bwo kuvuga ngo nta burenganzira tugira dute duhabwa. Intambara burya ntawupfa kuvuga ngo iyi ntambara izarangira cyangwa ntizarangira. Gusa M23 kuba wenda ifata agace gafata kandi bigaragara ko igisirikare cya leta iki imbaraga. Iriya pressure rero yo gufata uduce
nayo ishobora gutuma hari ibihugu bishobora kubwira Perezida Kisekete bakamubwira bati umvikana n'iki na bariya abantu urumva kuko ni abanyekongo ngira ngo ari abaperezida batandukanye uherutse kubivuga cyane ni Musibejo ni Perezida Museveni yaravuze ati kugira ngo ikibazo cya Kongo kirangire nuko leta ya Kongo yakumvikana na ziranyeshyamba za M23 bakubahiriza amasezerano y'iki bagiranye urumva Perezida Macron ari Kinshasa arabivuze papa ari Kinshasa arabivuze Ramaphosa wa South Africa yarabivuze urumva nokuvuga ngo mu gihe leta ya Kinshasa tarumvikana n'abantu bavuga ikinyarwanda niho nibyanze bikunze hazahora intambara ariko nanone niyo banakumvikana kuko hari imitwe myinshi irwanya leta nubwo hari n'indi nayo isigaye ikorana n'iki na leta urabona nk'imitwe nka za FDLR za ADF naru urumva nubwo ngo biriya byose bimaze kuva kuri buriya butaka niyo bakumvikana na M23 bavuga ati twebwe tubahaye umutekano muri no rukivu na side kivu asigaye mu ducungire mu Rwanda n'imitwe y'iterabwoba n'iki byose aho ngaho nge numva ko kumvikana birashoboka cyane kandi noneho bamaze kumvikana indi mitwe nayo y'abanyamahanga igasubira iwabo hari FDLR igasubira iwabo mu Rwanda ADF nari igasubira iwabo Uganda noneho abandi bagasigara bavuga bati kuko mu bye M23 ivuga iravuga iti FDLR iri hariye kandi nayo iteje iki ikibazo so iriya mitwe rero yasubiye mu Rwanda kongwe kumvikana na M23 umutekano ushobora kuboneka mu biganiro bya cyisekeje ntabwo bivuga ku bintu by'amahanga bizabaga henge ibintu umuti wabyo no abaperezida kenshi muri mu ntambara zitandukanye buryo imvugo za politiki niziriye kuko politiki burya ntabwo igira inshuti igira umuvandimwe kuko hari ahantu henshi twagiye tubona yuko nitwakumvikana ariko bikarangira abantu bumvikanye nk'urugero reka dufate mu gihugu cya Ethiopia ejo bundi mu ntara ya agirana n'iyihe ko nyibagiwe yarimo intambara abantu bose iyo barebaga babonaga bari abantu batazumvikana Tigray yego umuntu yabonaga bari abantu batazumvikana ariko kugeza uyu munsi abantu barumvikanye intambara yabaye nk'iyagaze kandi uburyo yari ihagazemo wabonaga ko ari uburyo bukomeye cyane gusa nta kidashoboka kandi nta kitagira na kitagira iherezo gusa muri Kongo hari imitwe irenga ibihumbi iri hariya ariko icyiza nuko ubu ngubu none yari gukorana n'iki na leta urumva imitwe isigaye itari gukorana na leta ni nka za Codeco M23 na niriya ADF naro ishamikiye kuri Uganda urumva indi mitwe yose ubona iri gukorana na leta ndumva ngo iri ya mitwe Kongo yemeye Perezida Kisekedi akemera akumvikana n'iyo mitwe bakareba uburyo umutekano wagaruka ibintu byakunda ariko nanone hari hirya na warundi muntu ukeneye gutwara iki umutungo ushobora kuza akabwire umutwe umwe muri iri akavuga ati mu byihorere tuzabafasha akanagaruka kuri Kisekedi akavuga ati bari abihore tuzabafasha kubera iki kugira ngo twari iki wa mutungo ahanini bari nange kuvuga ngo bari abatipe muri za mvugo zacu bari abantu nta kintu bagiye gushaka ikinshasa bagiye gushaka iki si wabo urumva bari numva ngo nange ari ikintu mbona cyaba cyiza babarekeye iwabo niba bazaryana bakaryanira iwabo ariko batagiye kuryanira hehe muri Kinshasa ngiye mbona ari ikintu byagabanye ikiri kurwanira birashoboka ku ruhande rumwe urumva ariko bitanashobotse ni wa mutekano muke muri Kongo ikintu nasubizaho ngaho barabikoze baragenda baranabyina insinzi pe M23 yacitse muri Kongo ariko se ntiyagarutse
urumva rero nuvanga burya umuntu uyu munsi Ernest ushobora kumwirukana mu rugo rwe akagenda cyorganiza ishe akagarukana akakwirukana mu rugo rwe urumva simpamya yuko baba bakemuye ikibazo uko M23 igizwe n'abahutu n'abatutsi nandi moko n'abashina bakina bakina banabandandi urumva barimo barabyara kandi none abana babo nabo barababwira bati icyo turi kurwanira ni iki ngiki nuvuga ngo rero umwe ashobora gupfa wa mwana nawe akongera akazura iki intambara ntago waba ari wo muti je umuti mbona nuko bakwicara bagakemura ikibazo urumva ibyo babasaba bakabibemera nabandi na kongo nayo ikabasaba ikabwira ati rero tumvikanye ibingibi muzabyubahiriza urumva ibihugu by'agatuza kugeza uyu munsi biri ku gatuza ariko nanone bitanga amabwiriza abatinya kubivuga sibyo shaka kuvuga bakabagwa gati mubemerere nta kibazo urumva ariko nanone mu kubemerera bagashyiraho condition urumva za condition rero ushobaye kuzigenderaho yazigenda utazishoboye ni za ntambara